Muri iki gihe ibintu ntabwo byoroshye ndetse bikomeje kutubera amayobera uko bwije n'uko bukeye. Noneho byagera mu by'urukundo byo bikatubera agaterera nzamba, tukibaza tuti ese ejo bizaba bimeze bite? Ese ko ibintu bikomeje kugenda birushaho kuba bibi uko bwije n'uko bukeye. Uyu munsi turataha ubukwe nyuma y'ukwezi kumwe, nyuma y'amezi 5 tukabona divorce irabaye, abantu baratandukanye. Umukobwa n'umuhungu barakundana, hagashira igihe tubona couple rwose ari nziza iryoshye, ariko mu gihe kindi gikurikiyeho tugasanga umwe asohoye save the date y'undi utari uwo nguwo bakundanaga. Ubwo tayari amayobera akaba aratangiye. Ese mu by'ukuri niki kiri mu rukundo rw'iki gihe? Niki kiri mu mibanire y'iki gihe mu makupure? Ese niki cyateye mu ngo z'iki gihe ku buryo amadivorce aba umunsi ku munsi? Uyu munsi ndagira ngo niba uri umusore egera hino nkubwire ibizamini 5 sheri wawe cyangwa umukobwa mukundana agomba gutsinda kugira ngo wizere ko koko azavamo umugore muzima, ndetse ugire garanti yuko urugo rwanyu ruzaba ari urugo rukomeye. Nawe mukobwa igira hino, ndagira ngo wumve ibi bintu ku buryo niba utabifite ugomba guhindura ukagira indangagaciro z'umukobwa ubereye urugo, ndetse ukaba umukobwa buri musore wese yakwifuza kugira umugore. Mwegere hino dutangire twihuse cyane. Musore, niba umukobwa tujuje ibi bintu 5, ndagira ngo ntuzahirahire utekereza ibyo kumugira umugore niba udashaka ko ibintu bizarangira mu marira. Icyambere, suzuma uburyo umukobwa yakwitwara cyangwa se sheri wawe yakwitwara mu gihe uri broke cyangwa se mu gihe nta mafaranga ufite, mu gihe ubukene bwateye. Abakobwa benshi ntago bajya bihanganira umuhungu ukennye, ndetse akenshi uzasanga niba warakundanye n'uwo sheri wawe ufite amafaranga, uzasanga mu gihe azaba ntayo ugifite cyangwa se ibihe bihindutse ugakena, umukobwa uzasanga yifuje kugusiga. Bamwe niko bameze. Niba rero ufite amafaranga cyangwa se sheri wawe yaramenyereye yuko ufite amafaranga, umwitaho ukamugurira utuntu ukagira gute, shaka igihe kimwe ubundi wakitinge nkaho nta mafaranga ufite, hanyuma urebe reaction y'umukobwa, urebe ese azaguma aho ngaho mu gihe nta mafaranga ufite, cyangwa se uzabona atakikwitayeho, uzabona afite ibimenyetso by'uko ashaka kwigendera cyangwa se anagusige. Buriya niba utarubizi, reka nkubwire aka kantu unyumve neza. Wowe wa muhungu we, umukobwa ugukunda bya nyabyo ntago abashishikajwe no kugusaba amafaranga, ndetse azakora ibishoboka byose ku buryo atazakwaka amafaranga. Ni hahandi uzasanga kuba yakwaka amafaranga ari ikintu kimugora cyane, ndetse ku buryo uzabibona ahanini ukabona birakwiye, akaba ari wowe wenda uyamwihera wenda kugira ngo akemure ikibazo runaka, ariko akenshi uzasanga arema uburyo bwose bushoboka ku buryo atari kwaka amafaranga. Niyo mpamvu nkubwira ngo we wa muhungu we, ugomba gufata igihe ukarema uburyo ki umukobwa mukundana azabona ko wabaye broke, hanyuma urebe niba ese azaguma aho ngaho cyangwa se azikomereza inzira. Icya kabiri, twihuse cyane. Wa musore we, mbere yuko ubana n'umukobwa, genzura umenye uti ese uyu mukobwa arakara bingana gute, arakara bingana iki, urwego rwe rw'umujinya rugera hehe. Iki kintu nutacyitaho uzaba ukoze ikosa rikomeye cyane, kuko bizakugaruka ahazaza. Sinkubwiye ngo ujye ubabaza sheri wawe kugira ngo umenye ingano cyangwa se urwego rw'umujinya we. Ahangaha ushobora kurema akantu gakora ku marangamutima ye, mbese ukareba ese ubaye umubabaje, ese yahitaza n'umujinya mwinshi nawe akakubwira nabi, ukabona arakwensatinga, mbese muri bwa buryo ubona nawe yazamuye ijwi. Ese arakwegera akabwira ngo ibi bintu byagenze gute, agaca bugufi atereka tubiganireho, cyangwa se ibintu byose ahita bishyira hanze
ku buryo yakora n'ibikorwa cyangwa se yavuga n'ibintu bigusuzugura cyangwa bigutesha agaciro. Burya umukobwa muzima uzavamo umugore iyo umukoshereje ntabwo aza ngo yangize buri kimwe, ahubwo ni wa muntu uba ufite icyo bita emotional control. Yego nibyo wamukoshereje, ariko nta burenganzira afite bwo guhita kwereka imico itakubahisha cyangwa se itakubaha. Kuko n'ubundi niwitegereza neza uzasanga uwo muntu nimugera mu rugo utararebye ibyo bintu, hazaba akantu gatoya mupfubirane mu kantu runaka gatoya, ubundi ibintu bihite biba bibi cyane. Usange ni wa muntu udashobora kuba yatuza ngo mwicare mushake igisubizo. Rero wa musore we byitondemo mu gihe uhitamo umukobwa muzashingana urugo. Icya gatatu twihuse cyane, mbere yuko ugira umukobwa umushaka umugira umugore wawe, mukorere teste urebe yuko atari wa mukobwa wikunda cyane wowe akakwibagirwa, icyo bita selfishness. Ese uwo mukobwa koko akwitaho by'ukuri, cyangwa se ahubwo icyo abategereje ni uko wowe umwitaho, ubundi bikarangirira aho ngaho. Igire nk'aho umukeneye ndetse ko ukeneye ubufasha bwe igihe kimwe, maze urebe uburyo abyitwaramo, kandi koko ubizi neza ko ubwo bufasha afite ubushobozi bwo kuba yabuguha. Ese koko nagufasha uzabona koko agufashije bimuvuye ku mutima kandi atewe ishema yuko agufashije. Burya umugore wa nyawe ni wa wundi wumva ko agomba gufasha umugabo we, akamuba hafi ndetse akamubera motivasiyo mu bihe byose. Ese mu by'ukuri keya atanga cyangwa keya aba avuga ko yaguha, ese ni mu magambo gusa cyangwa se no mu bikorwa keya yaziguha? Abasore benshi batinya iki kintu cyo kuvuga ngo ubufasha bw'umukobwa bakundana ngo ntabwo byaba ari byo, ariko iki kintu kiba gikenewe. Ibi bigufasha kumenya koko niba uwo mukobwa mukundana yiteguye, ndetse ku buryo na cya gihe uzaba uri hasi kandi we mu rugo hari ikintu yafasha, ngo ndavuga muri bwa buryo buri finance cyangwa se n'ubundi buryo bwose bwo gufasha mu rugo, uzabona ko koko yabikora mu gihe bikenewe. Kane twihuse cyane, musore ndakubujije ntuzigere ushaka umukobwa utaramenya neza niba yizera ubuyobozi bwawe. Iki kintu ndagira ngo ucyumve neza. Ese musore ndagira ngo nkubaze, umukobwa mukundana yaba yemera ko ufata imyanzuro? Ese yaba yemera ko uburyo umuyoboramo? Ese yemera uburyo ukoresha kugira ngo umurinde? Nimvuga gutya ntago ari ukuvuga ngo abantu couple cyangwa se umukobwa n'umuhungu bakundana cyangwa se umugore n'umugabo, ntago ari ukuvuga ngo ntago bajya inama ngo bafatire imyanzuro hamwe, ndetse ntago ari ukuvuga ko umukobwa adafite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo cyangwa se mu bikorwa by'iterambere. Ariko burya mariage ntago ivuze ba kapiteni babiri bayoboye ubwato. Reka mariage burya ni pilote umwe uyoboye indege ndetse n'umwungirije, uwo bita copilot. Niba ubona umukobwa hari uburyo atemera ubuyobozi bwawe mukiri kudetinga cyangwa se mutarabana, menya ngo mu gihe muzaba mwarabanye noneho hazaba icyo bita imyigaragambyo. Ndetse iki ngiki nta nubwo nakivugaho byinshi kuko muracyumva neza cyane. Gatanu twihuse cyane, musore ntuzakore ikosa ryo gushyira umukobwa mu rugo cyangwa se ngo mubane utarebye ingano ya discipline cyangwa se udapimye discipline ye ukuntu ingana. Burya ubwiza burashira ariko discipline irasigara, ndetse burya discipline iraramba. Ndetse uburyo ugomba upimamo discipline ye ni ubu ngubu. Ese azi gukontorora amarangamutima ye cyangwa ubusanga yirakaza bya hato na hato? Ese iyo hari amafaranga azi kuyamanaginga cyangwa se arasesagura? Ese yita ku mubiri we, akora gasiporo cyangwa se aba ari aho gusa? Ndetse mwa bakobwa mwendagira ngo mbagire inama, burya umukobwa udashobora kwita ku mubiri we ngo yiyiteho akontorora ibiro n'iki, burya bigaragaza ko n'ibindi washobora gukontorora biba bigerwa ku ntoki, aba ari bike cyane bishoboka.
kuko akenshi uzisanga umusore kugira ngo akwaproaching cyangwa se first impression uzasanga yakuruwe n'icyo twita physical appearance, ibindi bikaza nyuma, ariko burya aba yakuruwe n'uburyo akubonamo, burya ntibazababeshye. Nyuma ashobora kuzareba ibi byose turi kuvuga, se discipline yawe imeze ite, na bya bindi bitanu byose nababwiye, ariko mbere na mbere kugira ngo muhure, kugira ngo akwaproaching aba yarebye physical appearance. Niyo mpamvu umubiri wawe ari ikintu cya mbere ugomba kwitaho mwa bakobwa mwe. Burya umukobwa utagira discipline numushaka ukamugira umugore wa muhungu we, nuwo kuza akagushyira hasi mu ikofi yawe ubusa, umudendezo wawe akawushyira hasi, ndetse akazica n'ahazaza hawe. Ariko burya wa mukobwa ufite discipline ni wa wundi muzabana, ugasanga icyo wamuhaye ahubwo yakibyajije umusaruro, ugasanga ibintu byiyongereye, akaguha urukundo ndetse akaguha n'icyerekezo. Nkubwira ngo niba iyi video hari icyo igufashije, kanda subscribe, ukande like. Ibi byose ni ukugira ngo ibiganiro bitwigisha kandi birimo ubwenge bitazajya bigucika, nzajya nshyiraho buri munsi, umunsi ku munsi. Ndetse wakwandika no muri comment ukatubwira ibyo utaruzi n'uburyo wabyumvaga. Shimira namwe mumaje gukora subscribe kuri channel yanyu Ibanga Entertainment, mbabwira ngo nimwe dukesha ibi byose. Ciao, reka duhure mu kiganiro gikurikiyeho.